murakoze ishaye tenseri aho nyine mu ibihe turimo iki cyorezo ariko icyo dushobora gukora nuko mpura n'umutoza wa tenseri tukaganira yambwiye ko yabwiye abakinnyi ngo bajye bakora imyitozo mu rugo ubwabo ku buryo nibura nabo bagerageza gukora bagakorera mu rugo ariko bakora imyitozo toza n'ibyo yambwiye ko bavuganye ku buryo n'ubu ngubu kubona ikipe iri aho nyine nk'izindi ariko turaho. Abantu benshi baribaza bati se ukwezi badakina kandi bakeneye guhembwa muraza kubishobora perezida? Mu by'ukuri biragoye kuko ubundi akenshi ni akarere kaduhaga amafaranga kugira duhembe none ubundi akarere iyo ugiye usanga nta muntu uhari kuko nabo bari mu kibazo kandi abenshi bakorera mu ngo kugira ngo uzabone executive ubone dafu ubone kontabure ubone ugusinyira ubone ubikwakira ntabwo biragoye nawe tumeze gutya nyine twareba icyo twakora. Hanyuma se federasiyo hari icyo yigeze babwira nyuma y'ibi bihe hari inama mwakoze ese hari icyo muyisaba kugira ngo wenda ibe yabana bafasha kugira ngo mube mwabasha guhemba? Oya nta nama twakoze nta na mesaje bigeze baduha byarangiye gutya ariko icyo twasaba nka federasiyo nk'ababyeyi bacu badufashije tugahemba ni nabwo nyuma twazaza kwisubira twaba twanasubiza bakaba banatuguriza niyo batuguriza ariko abakinnyi bari aho bameze nabi kubera bamaze ukwezi badahembwa nta mafaranga bafite nta mikoro ugasanga ari ikintu kigoye nyine federasiyo idufashije ikaba yatuguriza nk'imishahara y'ukwezi ku buryo nyine nyuma twazayishyura byadufasha. Amakuru ni meza, karantene ni ibisanzwe no kubahiriza amabwiriza yashyizweho yo kugira ngo twirinde icyorezo cya coronavirus. Ni byiza rero kwirinda no kurinda abaturanyi n'inshuti n'abavandimwe. Hanyuma perezida si ku ruhande rwa Bugesera gusa ni ku ruhande rw'amakipe yose mugiye kumara hafi ukwezi mudakina ese kugeza ubu ngubu ni ibihe bimeze gute mu ikipe ya Bugesera washaka kumenya isura ya Bugesera ni iyihe noneho Bugesera ibayeho gute kugeza ubu ngubu? Uyu munsi uko Bugesera ibayeho ntekereza ko ariko ni ikibazo cyabaye kuri rusange ntabwo ari ikibazo cya Bugesera gusa. Abakinnyi bari muri karantene kimwe n'abandi ngira ngo ku isi hose bari mu miryango yabo bategereje ko hari igihinduka kugira ngo barebe ko bakomeza akazi kabo inshingano zabo. Nibyo dutegereje uyu munsi kuko icyo gusa tubakangurira ni ugukora imyitozo mu ngo zabo bakajya bagerageza kutaryama cyane n'icyo ngicyo nta kindi cyakorwa ngira ngo muri iki gihe. Hanyuma abantu baribaza bati se abakinnyi bamaze ukwezi badakora cyangwa se batinjiza amafaranga ku kibuga bivuge ko batakoze biraza kugenda gute? Muraza kubahemba cyangwa se muraza kwifashisha federasiyo kugira ngo irebe neza nimba yabafasha mu buryo mwahemba abakinnyi bamaze ukwezi badakina? Ni ikibazo tugomba kuganiraho na federasiyo ndetse tukaganiraho na ba nyir'ubwite tw'abakinnyi. Dutegereje ko rero igihe bizagera tukabonana nabo tukaganira kuko urumva abantu ukwezi kurashize badakora kandi nabo bakabaye bafite kontara ubundi bahembwa uko bakoze. Ni ibintu mu by'ukuri impande zose zigomba kuganiraho kandi bizera ko federasiyo hari icyo nayo izadufasha. Hanyuma se kuva ibibazo byaba nk'abanyamuryango wa federasiyo hari ubwo yari yabegera ngo nabahamagare babwire basaba n'inama icyo mugomba gukora? Kugeza uyu munsi batugejejeho gahunda y'uburyo tugomba kwitabira kubahiriza amabwiriza y'igihugu cyacu, amabwiriza yo kwirinda icyorezo. Turategereje ntekereza ko n'ibindi byinshi nabo bakibirimo kugira ngo tuzabiganire. Hanyuma se mwe murasaba iki nk'abanyamuryango wa federasiyo? Twaba tureba andi mafederasiyo yagiye afasha amakipe mu buryo bwo gutunga abakinnyi muri bino bihe bitameze neza cyane. Mwebwe nk'abanyamuryango murasaba iki federasiyo? Murifuza iki? Icya mbere twifuza ni uko kugeza uyu munsi birumvikana amakipe ntabwo abayeho neza yongeye abanyamuryango bayo. Byaba byiza uyu munsi hagize reaction ikorwa ku buryo bw'ubuyobozi bwa federasiyo bukegera n'iyo bwareba icyo bwaganira n'abayobozi b'amakipe niyo habaho inama mu buryo bwa conference ariko akagira igikorwa kuko birumvikana amakipe hari uburyo amakipe abayeho nabi n'abakinnyi urumva nabo babayeho nabi kandi uyu munsi amikoro mu makipe ari hasi cyane.
byaba byiza rero hari igikozwe ariko ntekereza ko babirimo bazatugezaho buriya gahunda yacu. Baramutse neza Axel. hanyuma mu rugo karantene muri kwibahiriza Cyane kabisa urumva yuko tuba turi mu rugo. ntekereza ko na Heroes muri rusange n'ikigo cyayo mwabyubahirije gahunda ya leta. Twarabyubahirije abakinnyi bose byabaye ngombwa ko bataha mu rugo kugira ngo bose bubahirize karantene. Ubu ngubu wakenera kumenya ishusho ya Heroes ni iyihe perezida? Ishusho ya Heroes navuga yuko usibye iminsi itoroshe yajemo ariko abakinnyi bacu aho bari hose navuga yuko barimo gukora individuel nuko umutoza wabo yabashiriyeho gahunda yo kujya buri muntu wese agire imyitozo agomba gukora individuel kujya igihe cyose shampiyona nitangira abakinnyi wenda bazabe bari batarasubiye inyuma cyane. Hanyuma abantu baribaza bati kwezi kugiye gushira badakina kandi abakinnyi bazishyuza imishahara yabo, ese bimeze bite muri byifutamo gute perezida? Icyo navuga gusa nuko bitoroshe, ntabwo byoroshe muri situation kabisa, ngira ngo bitari gusa ku maklabu yacu yo mu Rwanda, ngira ngo urimo gukurikirana amakuru no hanze, amaklabu akomeye ayo tuzi abafite na budget zikomeye cyane za Barcelona, urimo kumva ibirimo kubera mu Bwongereza, bakata imishahara y'abakinnyi. Noneho wakwibaza noneho twebwe mu Rwanda siritu noneho n'ubushobozi bwacu bwari bukeya cyane, ese biraza kugenda gute cyane cyane noneho ku matimu ari private nk'ayacu. Urumva rero ni challenge itoroshe cyane. Hanyuma murasaba iki federation, murifuza iki, proposition yanyu yabiye perezida? Okay, ku ruhande rwacu urabona hari amatimu nk'ayacu yarameze nk'aho ari private. Urumva rero ese yarabeshejeho n'iki, yaratunzwe n'imirimo y'amaboko twakoraga ubucuruzi, mu nyungu twabonye tukainvestinga muri ekipe. Urumva ibintu byose byahagaze, urumva nyine ntabwo ari ikintu cyoroshe. So ntekereza neza yuko federation na komite bakagombye kugira ikintu bakwicaraho bakora inama bakavuga ati aya makipe yacu araza kubaho gute muri iki gihe, siritu noneho abakinnyi bacu bahembwaga nabo batunze imiryango yabo, biraza kugenda gute? Ntabwo ari ikintu cyoroshe. Ntekereza neza yuko nk'urwego rw'umupira cyari ikintu bari bakwiriye gutekereza, akavuga se turafasha abanyamuryango bacu gute muri situation ihari ko ari situation itoroshe kandi yaje tunguranye. Buriya itorero n'igihe nawe ntabwo ari amazu, ni symbol gusa, ariko itorero n'igihe nawe tugomba kumenya cyane tugasenga, aho turi hose tugomba gusenga, ibyo turimo byose ibyo dutekereza, ese ibyo twakora byose ni igihesha Imana icyubahiro, nicyo cyangombwa cyane. Hanyuma tujye mu cyatuzinduye kugira ngo tukuvugishe Kochakasa. Mbere na mbere ibyumweru birenda kwegera bitatu utari kumwe n'abahungu bawe nk'uko byari bisanzwe mukora imyitozo. Kugeza ubu ngubu wakenera kumenya Rayon Sport, abakinnyi ba Rayon Sport byo muganira ni ibihe koca ese n'iki kugeza ubu ngubu uri kubabwira? Dufite amanuzo duhuriraho, hari forum duhuriraho n'abakinnyi na staff, turaganira buri munsi ibibazo bagenda bahura nabyo, bafite ibyishimo nko kuba fate nk'urugero kuba nka Soteri yaribarutse, barunguka umwana, urumva deja nk'ibyo biganiro byose bihari, abafite ibibazo bitandukanye ari ibyo mu buzima busanzwe, sur plan psychologique cyangwa physique, byose tugenda tuganira ku buryo hanyuma n'ibindi bishobora kubafasha mu buzima busanzwe kukomeza kumenya ritme y'umubiri wabo na physique yabo. Hanyuma ko cyakomeje kuri ritme, birasa naho byagabanutse kugeza ubu ngubu, wenda naho ritme mwari muri kuri match 3 ku cyumweru, kugeza ubu ngubu igihe cyose muzagarukira birasaba iki, cyangwa se birasaba umukinnyi ahari kuba yakora iki
cyangwa bizategereza konsinya z'umutoza? Iyo urebye iyo abantu bari mu ntuza muri situation nk'izi ni situation ziri exceptionnel, ntabwo ari ibintu bikunze kubona, ibintu bishobora kuba bitarabayeho mu buzima kugira ngo igihe cy'intambara y'isi kugira ngo niho habaye situation nk'izi, ariko bitageze ahantu hose. Ariko iyi situation turimo ni situation igoye isi yose, ntabwo ari u Rwanda rwonyine, ni isi yose. Rero iyo umaze hejuru y'ibyumweru bitatu, mbese iminsi 21 nta activité sportive ukora n'imwe, utangira gutakaza amakalite fizike yawe, tekinike tactique bitakaza. Rero ku buryo iyo bitinze cyane kandi birebyo biragaragara ko bishobora kuzatinda bikarenza ibindi byumweru 2 biri imbere, numva ko deja abakinnyi bashobora kuzagaruka mu activité shampiyona batakaje amakalite yabo kugeza ku rwego rushobora kuba ruri hagati ya 20 agasigana hafi 25 kuri 25. Nta mukinnyi nibaza ko uzaba afite ibirenze 50% bizaba bikomeye cyane. Rero bisaba rero ko habaho kwitegura cyane cyane individuellement, ariko bivuze ko ashobora kuzamekina yari yarasanzweho hashize hafi y'ibyumweru 3 hagati ya 3 na 5. Hanyuma tukiri aho ngaho, koca, umukinnyi asabwa iki, gukora iki? Umukinnyi ese umutoza asaba iki? Wenda dufate en general mu yandi makipe yose, dore ko n'ahangaha mu Rwanda amakipe makeya ari afite bafite coach basanzwe bashobora kuba babwira icyo umukinnyi akora. Ese ibi ngibi biratuganisha he? Ntabwo byoroshye kuko ikintu kimwe umuntu agomba kumenya nuko ni ikintu ni situation ikomeye ku buryo umuntu agomba gusigara mu rugo. Iyo uvuze kuguma mu rugo ufite espace ntoya ushobora kugiraho ni espace idashobora kuba ifite plus de 100 metres carrés wakorera muri siporo. Urumva ko ni espace itari nini cyane, 100 metres carrés ni 10 urumva ko ari ahantu hato cyane. Ikindi gikurikiraho twe twagerageje kubaha des exercices zishobora kubafasha cyane cyane kumentana le corps kugira ngo ataganya ibiro byinshi, parce que amaze kuganya ibiro byinshi kuko aba ashobora kuba ari mu rugo atideplaça, ararya akaryama, nta kindi kintu akora. Rero twabasabye ko bakora des activités zirenze physique cyane cyane, bigasaba ko individuellement umuntu agira discipline yatuma ashobora gukora ibyo bintu kugira ngo ataganya atagira amagresi menshi, ejo twatangira bikamusaba izindi mbaraga zirenze. Numva ko ni ibintu bitoroshye, uko bigenda kose umuntu atakaza des qualités sportives mu buryo bukomeye. Hanyuma kuri ritme ya shampiyona ubwo bigarutse, nta mpungenge z'uko abakinnyi bizagaragara ko basuye hasi, burabwira n'abafana bazabona wenda hari icyahindutse bazanumva n'abakina. Ikintu cya mbere buriya kigabanya imbaraga cyangwa kigabanya qualité performance z'umukinnyi physique zanyene n'ibintu biri psychologique. Nk'umukinnyi ufite ibibazo byinshi, dufate nk'urugero umukinnyi ufite ikibazo cyo gutunga umuryango we muri ibi bihe, uwo mukinnyi atakaza amakalite menshi kuko agira ibindi ntekerezo, agira ubundi buryo atekerezaho akaza akora, bigatuma adashobora gukomeza gutera imbere. Ikindi ni umukinnyi utari discipline ku buryo atashobora kumenya gukora evaluation, akavuga ati noneho muri ibi bintu nakwitwara neza kugira ngo mu bihe biri imbere azashobore kwitwara neza. Ikindi gikurikiyeho ni kuri bose bazatakaza ayo makalite de performance, mbese izo kalite de performance mvuga ni ziri physique, ni ziri technique, ni ziri tactique, cyane cyane biri mental, byo ni ibintu biri general. Kumva rero birasaba ko hazamo imbaraga nyinshi, hazabamo igihe bizaba byashize. Birashaka ko abantu bazaganira bakareba hagati aho ninde wabaye affecté par rapport y'undi, bizagenda bite,
hanyuma le travail abantu bakora c'est dans les zones hariya ibyo nakwiza amafaze ari ziri extensive n'amafaze ari intensive urumva bamaze gutakaza izo qualité de performance cyangwa izo taux de performance bigira gusaba ko utangira gukora muri ntuza extensive no kuvuga ko ni en terme de capacité aérobique ni travail ukora muri aspect iri quantitative urumva rero gasaba n'igihe izagira kuko yaba ari umwanya mutoya twari gukomereza muri ntuza muri amafaze ari intensive ni ibintu ukoraga mu materme mu aspect qualitative kurusha uko yaba ari quantitative sinzi ko ubyumva neza ndetse iyo abantu batakaje amafacteur de performance biragusaba umwanya munini kugira ngo ushobore kuzigarura numva ibintu bizaba bigoranye cyane ariko nibaza ko tuzagenda twiyadapta par rapport à situation